Kwizerana ni ishingiro ry'umubano uwo ari wo wose, ushobora kugenda neza kandi ugahoraho. Ni rwo rufatiro rwiza rw'amarangamutima, itumanaho ryiza n'imibereho myiza y'ubufatanye mu bakundana. Gushyiraho ndetse no gukomeza kwizerana bisaba imbaraga zihoraho ndetse n'ubushake bw'impande zombi. Nabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro cyacu Ruganze. Ni ikiganiro mukurikirana hano kuri M250 TV, kikagaruka ku nama zijyanye n'urukundo cyangwa se iby'abakundana bashakanye cyangwa se batarashakana. Uno munsi wa none turarebera hamwe inama z'ingirakamaro zo kubaka, gukuza ndetse no gukomeza kwizerana mu mubano. Niba wakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire Psychologist. Bahaye ikaze. Uburyo bwa mbere bw'ingenzi bwo kubaka icyizere mu rukundo ni ukugira itumanaho rihoraho. Itumanaho ryiza ni ryo shingiro ry'icyizere kirambye. Jya uvugisha ukuri kandi wumvikane na mugenzi wawe ku byiyumvo byawe, ibitekerezo ndetse n'ibibazo ufite. Ushishikarizo gukundana, gusangiza ibitekerezo bye atabibabariyemo. Itumanaho risobanutse rifasha mu gukumira kutumvikana ndetse no gushyigikira, ndetse yewe rigashyigikira umwuka w'ubushishozi hagati y'abakundana. Kuba umwe mu bikorwa nabyo byongera kwizerana mu rukundo. Kwizerana mu rukundo kubakwa igihe kirekire binyuze mu bikorwa bihoraho ndetse no mu myifatire. Menya ko amagambo yawe ahura n'ibikorwa byawe. Niba wiyemeje ibintu, ujye ukora uko ushoboye kugira ngo ubyubahirize. Gukomeza gukora ibyo wiyemeje bigira uruhare runini cyane mu kubaka icyizere ndetse no gutuma uwo mukundana agukurikiranira hafi. Kuba umuntu wizerwa ndetse no gukomeza kwizerwa ni ingenzi cyane mu kubaka icyizere hagati mu rukundo. Erekana ubushake bwawe bwo kuba wizewe ndetse no kwizerwa. Erekana ubushake bwawe bwo kuba umwizerwa. Komeza gukora icyo wiyemeje n'inshingano zawe. Kuba ahantu hose n'igihe cyose, haba mu bihe byoroheje cyangwa se mu bihe bikomeye, bitanga icyizere ndetse n'umutekano mu mubano. Kwerekana gufungukirana cyangwa se ubwisanzure hagati y'abakundana nabyo bibubakamo kwizerana. Kubaka icyizere bisaba kwemera kwirekura hamwe n'umukunzi wawe. Sangiza ubwoba bwawe, ibibazo byawe, ibyo wifuza kugeraho ndetse n'ibyo wifuza mu mubano wawe n'icyo wifuza ku mukunzi wawe. Impande zombi zerekanye kwifungukiranaho bituma habaho umubano wimbitse w'amarangamutima ndetse no gufatanya mu kwizerana ndetse no kumvikana. Kubaha umwanya bwite nabyo byabafasha kubaka icyizere hagati yanyu mu rukundo. Kwizerana bituruka mu kubahana. Emeza kandi ubahiriza iby'uwo mukundana akeneye mu bijyanye n'umwanya bwite. Irinde kwivanga mu buryo bw'umubiri cyangwa se nyine mu buryo bw'amarangamutima muri gahunda za mugenzi wawe igihe nyine atashatse kuzigaragaramo. Kuba mu mwanya bwite rero bituma wiyumvamo ko wizewe kandi bigatuma umubano wanyu uba mwiza cyane kurushaho. Gusaba imbabazi ndetse no guca bugufi nabyo ni ingenzi cyane mu kubaka icyizere no kwizerana mu rukundo. Ibi ngibi birasanzwe ko habaho amakosa nyine twese turabizi. Iyo byabaye fata inshingano z'ibikorwa byawe, bisabire imbabazi uko bikwiye kandi werekana ubushake bwo guhinduka. Ikindi kandi kuba witeguye kubabarira igihe umukundana asabye imbabazi ni ingenzi cyane. Kwinginga ndetse no gusaba imbabazi ndetse no kuzihabwa ni ibikoresho bikomeye cyane mu kubaka ndetse no gukomeza kwizerana. Gushyiraho imipaka isobanutse nabyo ni ingenzi cyane mu kubaka icyizere. Sobanura neza ndetse wubaha imipaka iri mu mubano wanyu. Ganira ku byo mutinya, ibyo mwifuza ndetse n'ibyo mutemeranyaho. Kumva ndetse no kubahiriza iyi mipaka bituma habaho umutekano ndetse no kwizerana hagati y'abakundana. Kwerekana impuhwe nabyo ni ingenzi. Impuhwe ni ubushobozi bwo kumva ndetse no kwishyira mu mwanya wa mugenzi wawe, hamwe no gusangiza amarangamutima y'uwo mukundana. Wumva ibyo avuga, wemeza amarangamutima ye kandi ugerageze kubona ibintu uburyo bwe. Kwerekana impuhwe bituma habaho umubano w'amarangamutima ndetse no kubaka icyizere kirambye hagati yanyu mu mubano. Sangizanye n'ukunda gufata ibyemezo nabyo ni ingenzi, bizabafasha kubaka icyizere. Ushaka ko uwo mukundana atanga ibitekerezo mu gufata ibyemezo, cyane cyane mbere n'ibyo ngibyo bifite ingaruka ku mpande zombi.
kubera ko gufata ibyemezo hamwe bitanga umwuka mwiza w'ubufatanye ndetse no kongera icyizere. Ibeza ko impande zombi zumva kandi zifite agaciro mu rugendo rwo gufata ibyemezo by'ingenzi mu buzima bwanyu bwa buri munsi ndetse nyine no mu buzima bw'umubano wanyu. Kwizihiza ibyagezweho hamwe nabyo ni ingenzi. Kwizihiza intambwe zose zagezweho haba iziremereye cyangwa se ntoya ni ingenzi cyane. Gusangira ibyagezweho n'umukunzi wawe, kwerekana gushyigikira umukunzi wawe, kwizihiza hamwe kongera imbaraga n'icyizere ndetse no kubahana mu rukundo. Nimugana ku musozo, kwizerana ni kuba kwa mu ijoro rimwe gusa, ni urugendo ruhoraho rusaba imbaraga n'ubushake hamwe no kumva neza ibyo murimo. Mu gushyiriza inama rero tugarutseho mu mubano wayo, ushobora kubaka ishingiro rikomeye cyane ry'icyizere ndetse no gushyiraho umwuka mwiza wita ku byiza, aho umubano wanyu ushobora kwaguka ndetse no gukura nyine muri rusange. Ni ngombwa kubibuka ko kwizerana ari igice gihindagurika cy'umubano icyo ari cyo cyose, gikeneye rero kwitabwaho ndetse no kwita ku byiza cyane kugira ngo gikomeze gukura ndetse no kubafasha kubaka umubano urambye, urukundo rukaba ryohera ndetse rukaganza. Iki ni ikiganiro Ruganze mukurikiranira hano kuri M250 TV, mukaba mwagiteguriye ndetse mukakigezwaho nanjye Muhire Psychologist. Nimba wagikunze kura like, kura subscribe kandi nimba utarayikora kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Hanyuma nimba ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'imibanire cyangwa ubuzima bwo mu mutwe, hano hasi hari nimero ushobora kuduhamagaraho tukaguhuza n'inzobere zishobora kugufasha, abatherapist. Hanyuma rero udufashe gusangiza abandi kugira ngo nabo babyumve ndetse babimenye ndetse yewe twaguke ubundi dukomeze gufashanya. Ikiganiro cyacu cyo naho ubutaha. Ciao ciao.